Reka nongere nkusuhuze cyane, nkwifurize gukomeza kugubwa neza aho uherereye hose. Tukaba tugiye gukosora rero ikizamini cyacu kirimo ibyapa. Ibyapa nibyo byiganjemo cyane. Tukaba tugiye kugenda tugikosora turebera hamwe ibisubizo ndetse n'ibibazo, tugenda dusobanura turushaho kongera ubumenyi, ku byapa. Rero nkwibutsa ko wakanda subscribe, numara ukanda subscribe nibwo uzagenda ubona video zacu. Nukora kuri iyo nzogera hirya neza ukayikanda neza fresh, ukabisoza, uzagenda ubona notification ya video dukoze buri munsi, uzagenda ubona amasomo ku gihe. Kandi wifuza kutuvugisha watwandikira kuri nimero ya WhatsApp iri kuri screen yawe, tukagenda turushaho kubana umunsi ku wundi. Twagiye rero no kuri ikibazo cya 238 cyo tugiye guheraho, tugiye kwigana ibibazo 20. Imbere yawe iki cyapa kikubwiye iki? Icyapa rero iki cyapa kikubwiye iki? Dore ni iki kirimo ubuso bw'ibara ry'ubururu, harimo ibara ry'ubururu ndetse n'imirongo iciyemo ya timeless. Ese iki cyapa kikubwiye iki? Umuvuduko ntarengwa. Ariko nkwibutsa ko ibisubizo by'ukuri biba biri muri bracket, b bracket ifunze imbere n'inyuma. Umuvuduko ntarengwa wemewe ni a, b iherezo ry'ibyo wabuzwaga, c guhagarara umwanya muto n'umwanya munini ntibyemewe, d birabujijwe kuhinjira. Hano igisubizo cy'ukuri ni c, guhagarara umwanya muto n'umwanya munini ntago byemewe. Ikindi kibazo, iki cyapa gisobanuye iki? Icyapa gikozwe muri mpande eshatu, kirimo udufureshi tuzenguruka, kivuze iki? A, umuhanda uzenguruka, b igice cy'umuhanda uzenguruka, c aho banyura bazengurutse, d nta ibisubizo byose nibyo. Hano igisubizo cy'ukuri ni c, kuko aha bigaragaza cyangwa iki cyapa kigaragaza ahantu banyura bazengurutse, nko mu marompwe naho banyura bazengurutse. Iki cyapa kiba gikunda kuba kiri mu marompo. 240. Iki cyapa gisobanuye iki? Icyapa kirimo akantu k'agasozi n'akandi gasozi, kivuze iki? Gifite mpande eshatu. A, iteme ridahoraho, b umuhanda utaringaniye, c umuhanda uwinjira mu kuzimu, d ubutaka bworoshye. Hano igisubizo cy'ukuri ni b, kuko umuhanda ni umuhanda utaringaniye, cyangwa hashobora kuba hari dodane ariko umuhanda uba utaringaniye. Mirongo 241. Iki cyapa gisobanuye iki? Icyapa kirimo ikirango kimeze gusya, kiba kivuga iki? Gisobanuye iki? A, umuyaga w'intambike, b urusaku rwo mu muhanda, c ikibuga cy'indege, d ibisubizo byose nibyo. Hano aha nicyo gisubizo cy'ukuri, kuko iki cyapa kivuga umuyaga w'intambike. Twagiye ku kindi kibazo, iki cyapa gisobanuye iki? Icyapa gisobanuye iki? A, iherezo ry'inzira y'abanyamaguru, b iherezo ry'umuhanda urombereje w'ibice byinshi, c a na b ni ibisubizo by'ukuri, d nta nzira ihari. Hano igisubizo cy'ukuri ni b. Hano iki cyapa kivuga iherezo ry'umuhanda urombereje w'ibice byinshi. Ikibazo cya 244. Iki cyapa gisobanuye iki? Icyapa gifite ishusho ya ta, gisobanuye iki? A, isangano ifite ishusho ya ta, b
inzira idakomeza se aho batelefonera de nta gisubizo cyo kuri kirimo hano uyu muhanda urabona ko uyu muhanda w'umweru ureme kiraki arahejurira abara y'umutuku rivuga ko inzira idakomeje inzira irangiriya rero b ni igisubizo cy'ukuri inzira idakomeza iki cyapa gisobanuye iki cyapa kirimo umuntu urimo kwambuka umuhanda gisobanuye iki a inzira y'abanyeshuri b inzira y'abanyamaguru abanyamaguru ntibemerewe c agace k'abanyamaguru nta kinyabiziga d ahegereye abanyamaguru bambukira hano iki cyapa kiba kikugaragariza ko aho hafi hari aho abanyamaguru bambukira ugomba kurushaho kwitonda ndetse no kugendana ubwitonzi burushijeho twagiye kibazo cya 247 iki cyapa kirimo na ikirango cy'imodoka imeze nk'imo ihanuka gisobanuye iki a uguhinguka ku mwaro cyangwa ku nkombe cyangwa ahegereye icyombe b inzira nyabagendwa iri ku musozi ucuramye d umuhanda utaringaniye c umuhanda wangijwe n'isuri igisubizo cy'ukuri ni a uguhinguka ku mwaro cyangwa ku nkombe cyangwa ahegereye icyombe niho haba hagaragazwa n'iki cyapa iki cyapa gisobanuye iki icyapa kirimo ikirango cy'umuntu uri kuri moto a hanyurwa na velomoteri gusa b nta modoka c hanyurwa n'imodoka gusa d ntihanyurwa n'amapikipiki igisubizo cy'ukuri ni d kuko ahantu hari iki cyapa babivuga ko aho ugiye kugera hatemerewe kunyurwa n'amapikipiki 249 iki cyapa gitanga uburenganzira bwo gutambuka mbere kigira iyihe shusho icyapa kigira gitanga uburenganzira bwo kigira gitanga uburenganzira bwo gutambuka mbere kigira impande shusho cyangwa kigira ishusho ya mpande eshatu ishusho ya mpande eshatu rero ikinya a igisubizo cy'ukuri ni d kigira ishusho ya mpande eshatu kandi ikaba ifite umuzenguruko w'umutuku ubuso buba ari umweru igisubizo rero ni d 250 iki cyapa gisobanuye iki a ahegereye amasangano y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gari ya moshi ibambiye b inzira ibambiye imbere c inzira itabambiye itanafunze d imbere hari ikiraro cy'amatungo hano igisubizo cy'ukuri ni a kuko yaha abahegereye inzira amahegere amasangano inzira nyabagendwa inzira ya gari ya moshi ibambiye iki cyapa nibyo gisobanuye 251 iki cyapa gisobanuye iki umuhanda wubatswe nabi agacuri gateza ibyago c umuhanda utaringaniye d akazamuko gahanamye hano igisubizo cy'ukuri ni agacuri gateza ibyago agacuri gashobora guteza ibyago haba hari iki cyapa igihe ubonye iki cyapa uba ugiye kugera ku gacuri gashobora guteza ibyago iki cyapa gisobanuye iki 252 a guhindura icyerekezo ibumoso ugana aho bahagarara b umuhanda udakomeza c ntibyemewe guhindura icyerekezo ibumoso d guhindura icyerekezo ibumoso ugana ku cyome hano igisubizo cy'ukuri ni b hano iki kirango
uyu muhanda ushamikiyeho hirya urabona ukuntu uyu muhanda ushamikiyeho bavuga ko umuhanda nubwo ushamikiye ku wundi ariko udakomeza. Ikibazo cya 153 mu bimenyetso bimurika itara ritukura rivuga iki? Itara ritukura rivuga iki? Hagarara keretse niba ushaka gukata ibumoso. B. Hagarara niba ubona nta byago byaguteza. Birabujijwe kurenga icyo kimenyetso. Ntibyemewe. D. Ntiwemerewe kugenda niba aho usohokera. Niba aho usohokera mu masangano y'umuhanda hafunze. Hano iyo ubonye iki kimenyetso cyangwa itara ritukura mu isangano ry'umuhanda cyangwa iki kimenyetso kimurika, igisubizo cy'ukuri ni C. Ntiwemerewe cyangwa birabujijwe kurenga icyo kimenyetso igihe harimo itara ry'umutuku, ugomba guhagarara. Twagiye ku kibazo rero kindi. Mu bimenyetso bimurika itara ry'umuhondo risobanuye iki? Usanze itara ry'umuhondo ryaka mu maferuje bisobanuye iki? A. Itegure kugenda. B. Birabujije gutambuka uwo murongo wo guhagarara umwanya muto cyangwa igihe umurongo udahari icyo kimenyetso ubwacyo. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo cy'ukuri iyo harimo itara ry'umuhondo, igisubizo cy'ukuri ni B. Birabujije gutambuka uwo murongo wo guhagarara umwanya muto cyangwa igihe uwo murongo udahari icyo kimenyetso ubwacyo, ntiwemerewe kuba wakirenga, ugomba guhagarara umwanya muto. 155 icyo tugezeho rero. Mu bimenyetso bimurika itara ry'icyatsi risobanura iki? A. Kwitegura kugenda. B. Uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso. C. Hagarara niba inzira isohoka mu isangano y'imihanda ifunze. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo, iyo ni D. Hano igisubizo cy'ukuri ni B. Iyo mu masangano cyangwa muri feroje usanze harimo itara ry'icyatsi, uburenganzira bwo kuba warenga icyo kimenyetso cyangwa wakomeza buba buhari, uba ugomba gukomeza. 256 umurongo ucagaguye wera mu muhanda usobanuye iki? Urabona hano ku foto uyu murongo ucagaguye usobanuye iki? A. Birabujijwe kuwurenga. B. Birabujijwe kuhagarara. Birabujijwe B. C. Wegereye ahateza ibyago. C. Kunyuranaho ntibyemewe. Hano birabujijwe kuwurenga kuko uyu murongo ucagaguye, birabujijwe kuwurenga. Uyu murongo rero kuwurenga bikorwa ryari cyangwa biba ari ngombwa ryari? Igihe ugiye kunyura ku kindi kinyabiziga. Mu gihe nta kindi kinyabiziga ugiye kunyuraho, ugomba kunyura iburyo bw'uyu murongo. Unyura ibumoso iyo ugiye kunyura ku muyobozi uri imbere yawe. 157 iki cyapa gisobanuye iki? A. Ukugendera mu muhanda ubisikanirwamo. B. Ukugendera mu muhanda ubisikanirwamo ntibyemewe. C. Cyerekana aho umunyegare agomba kunyura. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo cy'ukuri ni A. Ukugendera mu muhanda ubisikanirwamo. Iki cyapa gisobanura ko kiba kigaragaza umuhanda ubisikanirwamo. Iki cyapa gisobanuye, iki cyapa kirimo mirongo itatu, kikaba gifite ubuso bw'ubururu, ikirango ukaba ari mu ibara ry'umweru. Sobanura iki? A. Ahatangirwa serivisi muri metero 30. B. Umuvuduko munini ntarengwa utegetswe ni kilometero 30. Umuvuduko muto ntarengwa utegetswe ni kilometero 30 mu saha. D. Aho ibinyabiziga bihagarara
imbere mu birometero 30. Hano igisubizo cy'ukuri ni C, kuko iki cyapa kivuga umuvuduko ntarengwa utegetswe mutoye utajya munsi ni 30. Niki kigenewe muri ibi bikurikira kugira ngo ubashe gutwara imodoka mu muhanda biterwa na biteganywa n'itegeko? A, uruhusha rwa burundu rwo gutwara ibinyabiziga rugifite agaciro. B, ubwishingizi bw'ibinyabiziga ugifite agaciro. C, icyemezo cy'iyandikwa ry'ikinyabiziga. D, ibisubizo byose nibyo. Hano ikintu cyo gikenewe kugira ngo utware cyangwa ubashe gutwara ikinyabiziga imodoka mu muhanda biterwa n'itegeko, ugomba kuba ufite ibi byose: uruhushya rwo gutwara rugifite agaciro, ubwishingizi bw'ikinyabiziga ufite agaciro, ndetse n'icyemezo cy'iyandikwa ry'ikinyabiziga, byose ugomba kuba bifite. Ibibazo rero byacu naha tugarukiye, tugiye kuba tubisubitse, tuzagenda dukomeza n'andi masomo. Rero wifuza kutuvugisha, wakwita komenta aho hasi cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp kuri iyo nimero yawe iri kuri screen: 0788945449. Mwibuke gukanda subscribe kugira ngo tuzagere turushaho kubana umunsi ku wundi.